Yigize syori cyangwa yigize syori. Uyu mugani baca ngo yigize syori bawuca iyo babonye umuntu wese wigize umushirasoni kabuhariwe, akaba ikinani muri byose. Nibwo bagira bati: "Uno mwana cyangwa uno muntu yigize syori." Byakomotse kuri Syori w'inyagahanga ahagana mu mwaka w'1600. Syori yabyirukiye ku Cyuru ku ngoma ya Mutara Semugeshi. Abyiruka akunda umuhigo, aba umuhigi w'umukogoto, akica inyamaswa z'ishyamba, ndetse ntakangwe n'iz'inkazi nk'intare, ingwe, imbogo n'izindi. Abandi bahigi baza kumurarika ngo bazajyane guhiga, akabakabukana ngo ntibazi kurasa, ati: "Nzijyana n'umuheto wanjye." Umugore we yamugira inama yo gufatanya n'abandi kuko nta mugabo umwe, Syora akamutwama ngo: "Aho ntugira ngo nanjye ni nka bamwe mupfa kwita abahigi?" Ati: "Uretse no kujyana umuheto, naho najyana inkoni yanjye nta nyamaswa yandinda." Umugore we agatereraho utwatsi ati: "Urambone." Ariko bimwanga mu nda. Bukeye ashaka inzoga, ayijyana ku Cyuru kwa sebukwe. Agezeyo abwira sebukwe ati: "Dawe, iyi nzoga nkuzaniye niyo kugira ngo uzampanire umuhungu wawe. Yarananiye, yihaye kujya ahiga mu ishyamba rya Nyagahanga wenyine, kandi muzi uko rimeze." Ati: "Ndetse n'abandi bahigi baramuraritse, arabirukana ngo niwe uzi umuheto wenyine. Batirimuka nagira ngo mwumvishe ukuri kwabo, akantwama, akandaza ku nkeka nkoba." Sebukwe aramusubiza ati: "Igenda, ndamara gatatu nkaza kubaza icyo kiroge uko cyigize." Ya minsi ishize, umukambwe arashyogoza ajya i Nyagahanga iw'umuhungu. Agezeyo asanga Syori yagiye guhiga wenyine. Nimugoroba abungukana ingwe yishe, asanga se yicaye iwe, amwereka umuhigo. Amaze kwicara, se aramubaza ati: "Mbese ko uje uri umwe, abandi mwahiganye barihe?" Syora ati: "Ntabwo mpigana n'abandi, mpiga njyenyine." Ese ati: "Ese wa mwana wanjye we, niba uri n'umukogoto, harya urasa umuhinyoro ntiyarengera uzi kwinjiza?" Syora ati: "Naho nabereye sindahigana n'abandi." Se ararakara ati: "Nkabona n'umugore wawe yaraguhannye ukamunanira, koko wigize ntabikozwa." Yungamo ati: "Harya ngo wica ingwe sha, hari ubwo urutono uru nguru ruzakwihererana ubure kivurira." Umusaza arara ataraye. Bukeye azinduka yitahira. Amaze gutaha, mukasyora asigara mu mazi abira kuko yareze umugabo we kuri sebukwe. Syora arabisha, abwira umugore ati: "Ubu ngiye mu ishyamba kandi sinjyana umuheto, ndajyana icumu n'inkoni yanjye, nkuzanira intare, ariko nimara kuyikwereka wiyimbire noye ayo." Nuko aturumbukana icumu n'umujinya wica inka. Ubwo hari ku kagoroba. Ageze ku ishyamba, ajya kunama mu rucucu rwari munsi y'inzira. Agisutama, urukwavu ruturumbuka munsi, yiterera hejuru, agira igihunga, aragwanguza, yishita ku icumu rye ryari rimushinze imbere, rimwahuranya umutima, arahwera. Kuva ubwo rero, rubanda bibuka uko yajyaga ananira abamuhana, ntakangwe n'inyamaswa z'inkazi, bakurizaho bavuga ko umuntu wese wananiranye mu mico, akigira intabikangwa, yigize syori.